urifuza kumenya uko indwara zitandukanye zandura n'uko wazirinda ushaka kumva inama z'inzobere mu byo kwita ku buzima bwawe kurikira ikiganiro cy'ubuzima kuri radiyo mariya rwanda

rero twinjire mu kiganiro cyacu ni ikiganiro cy'ubuzima twinjiyemo ndi vestine ne mukari ry'umugabe muri iki kiganiro rero nkaba ndi kumwe n'umutumirwa uza kudufasha kuganira ku nsanganyamatsiko twateguye kubagezaho uyu munsi reka mbanze muhe ikaze muri sitidiyo ubundi nze dukomeza ni insanganyamatsiko turi buganireho uyu munsi reka mpe ikaze muri sitidiyo za radiyo mariya rwanda umutesi viviane tubahe ikaze murakoze cyane mwaramutseho nitwa umutese viviane nkorera ku bitaro bya kibagabaga ashinzwe ubuvuzi rusange mu bitaro bya kibagabaga murakoze murakoze cyane mwabyumvise rero viviane akorera mu bitaro bya kibagabaga akaba ashinzwe ubuvuzi bw'ibanze uyu munsi tugiye kuganira ku nsanganyamatsiko igaruka ku bwisungane mu kwivuza ubwisungane mu kwivuza ni navuga ngo ni ijambo ritumvikana ryumvikana inshuro nyinshi mu buzima bw'abantu aha rero nagira ngo tubanze dusobanukirwe neza n'iri jambo harimo rikumva harimo kwisungana harimo no kwivuza tubanza dufashe abateze amatwi iki kiganiro gusobanukirwa ariko byimbitse turaza kumva impamvu ubwisungane mu kwivuza twahisemo kubuganiraho uyu munsi hanyuma twumve n'icyo budufasha uko tugenda twinjira mu kiganiro mwadufasha kubanza gusobanukirwa ubwisungane mu kwivuza ni iki murakoze cyane yego ubwisungane mu kwivuza ni gahunda ya leta y'u rwanda yashyiriyeho abanyarwanda kugira ngo babashe guhabwa ubuvuzi igihe cyose baba barwaye ariko reka dutange tuvuga ngo nk'uko tubizi ubwisungane mu kwivuza ni iki ni uburyo bagirirane abantu bishyira hamwe bagatanga umusanzu biteganyirije hamwe n'imiryango yabo kugira ngo bashobore kwivuza igihe cyose barwaye iyo gahunda rero leta y'u rwanda yishyizeho kugira ngo yorohereze umunyarwanda wese atazigera arembera iwe mu rugo yego urakoze cyane hanyuma rero ubwisungane mu kwivuza mu kumenya ngo umuntu ntazigera arembera iwe mu rugo birumvikana mu by'ukuri bikorwa bitese ubu bwisungane mu kwivuza bwaba butangwa mu gihe kingana iki arakoze cyane intego mu by'ukuri ya mitweri dosante cyangwa se miteli yo kuvuriza uh, abantu hamwe ngo buri munyarwanda wese ashobore kwishyura mu bushobozi ubwo aribwo bwose uko bungana kugira ngo zibura ry'amafaranga igihe havutse uburwayi zibe zakurwaho zibe zavaho kugirango wa munyarwanda bityo ataba yabura ubuzima kubera kwivuza hanyuma rero iyo niyo ntego ubundi kuba umuntu yagira ubwisungane mu kwivuza cyangwa se kuba yatunga mituweri do sante ni mu rundi rurimi kugira ngo tuzavuga ngo ubwisungane mu kwivuza ugasanga hari uwumva mituweri do sante ntiyiyumvemo ubwisungane mu kwivuza ni kimwe na mituweri do sante kuba umuntu yayigira ese haba hari akamaro hari icyo bimumariye yego mitiweli do sante yatangiye muri bibiri na gatandatu ugereranyije ukuntu imibare yagaragaraga mu bantu bivuzaga icyo gihe mbere ya bibiri na gatandatu bigaragara ko abantu bivuzaga kwa muganga babaga ari bake ariko nyuma yaho y'aho gahunda ishyiriweho bigaragara ko buri munyarwanda ufite ubwisungano mu kwivuza yivuza hakiri mm -hmm. chiabga... mm. kare agifatwa n'indwara bityo agakira vuba iukubga ngo ntabwo acyiza yarembyeiinkuko byari bimeze imbere ikindi ntaheranaho n'indwara mu rugo kuko aba yaje kare akitabwaho hakiri kare agacira ikindi mm. byakuyeho inzitizi zo kubura amafaranga kuko haburaga amafaranga ko babaga batunguwe kandi ku giciro bakaba barishyuraga ku giciro kiri hejuru ariko kubera mituwele do sante bishyura icumi ku ijana icumi ku ijana ikindi ikigo cya rssb kikabasha kumwishyurira mirongo icyenda ku ijana nanone ufite ubwisungane mu kwivuza aba yikingiye isohorwa mu muryango we ry'amafaranga menshi agendanye no kwivuza ufite ubwisungane mu kwivuza nanone twavuga ko

bagatinda mu bitaro kuko babaga baje bararembye ntibigihari mm -hmm. ni ukuvuga ngo baravurwa mu gihe gitoya ba, ba, bagataha ya mafaranga yagombaga kuzabagendaho ntabakibagiyeho ubwo akajya mu bindi bikorwa by'igihugu ikindi mm. e twavuga nanone nuko umuntu wese ufite mituweri do sante abasha kwivuriza ahantu hose ibigo nderabuzima byose byo mu gihugu cyangwa se ibitaro byose byo mu gihugu ni ukuvuga ngo yemere kuba yagenda agahabwa serivisi aho hantu hose nanone mituweri do sante yorohereza abantu kwivuza indwara nka diyabete impyiko umutima kanseri umuvuduko w'amaraso n'ibindi akavurwa ndetse akanakorerwa n'ibizame byose twifashishije mituweli ibyo byose rero tukavuga ko nanone ni byiza kuko twasanze ko mituweli dosante nanone yongera ubushobozi bw'amavuriro ku nzego zose ku bijyanye n'imiti n'ibikoresho ni ukuvuga ngo icyo gihe mituweli nanone iradufasha nta mavuriro apfa kubura ibikoresho cyangwa se imiti mituweli iradufasha

bityo abafite ubushobozi bakunganira batabufite mm. kuko kugeza ubu hari ibyiciro bibiri hari iciciro cy'abatishoboye bishyurirwa na leta bi bi hari twakwita ko ari iciciro cyabishoboye kirimo ibyiciro bibiri abatanga ibihumbi bitatu n'abatanga ibihumbi birindwi ubwo ni uburyo bushya buhari bwo korohereza nanone umuturage kugira ngo atazigera agira ikibazo cyo gutakaza ubuzima kubera kutagira mituweli akandi karusho mituweli yaje idufasha ni uko twari tuzi neza ko umwana urengeje imyaka makumyabiri n'umwe ntabwo aba akibarirwa ku mubyeyi we yabaye umuntu mukuru nawe yafataye mituweli ye ye ni ukuvuga ngo icyo gihe ashobora kuba ya ni ukuvuga ngo aba yagomba gufata mituweli yiwe ariko hari abana baba baravukanye ubumuga afite ikibazo cyo mu mutwe icyo gihe akomeza kubarirwa ku mubyeyi wiwe agifite ya myaka makumyabiri n'umwe arengeje na makumyabiri n'umwe kuko uwo mwana ni uw'umuryango akomeza kwitabwaho igihe cyose yatangiwe raporo uwo mwana akomeza kubarirwa mu muryango wiwe kubera iki mufata ku myaka makumyabiri n'umwe nuko myaka makumyabiri n'umwe uwo muntu ntabwo ku zindi ase n'asaba kibarizwa ku mubyeyi wiwe ni ngo tuba tuvuga ko ari umuntu mukuru akwiye nabo kuba yagira gute yashaka mituweli yiwe ariko kubera bwa burwayi tumwemerera ko bayaguma kuko gukoresha mituweri w'umubyeyi wiwe eee urakoze cyane eee bakunze baha radiyo mara rwanda mbibutse ko turi mu kiganiro cy'ubuzima ndi kumwe rero na viviane akaba ari umukozi ku bitaro bya kibagabaga ushinzwe ubuvuzi rusange ari kudufasha gusobanukirwa n'ubwisungane mu kwivuza cyangwa se mituweri do sante aha rero akaba yatubwiraga noneho uko ibi abantu bagenda bahabwa ubwisungane mu kwivuza ariko noneho kuri aka kantu yariyikijeho kuko aba bana bafite ubu ubumuga bageze ku myaka makumyabiri n'umwe n'ubundi bashobora no kuyirenza ariko bakibarirwa mu muryango naho ngaho badahabwa ubwisungane mu kwivuza bwabo kubera ko baba ari abana b'umuryango bakibarirwa mu muryango anatubwira nyine akamaro ko kugira ubwisungane mu kwivuza reka rero dukomeze n'ikiganiro cyacu tumaze kubona ko kugira ubwisungane mu kwivuza bifite akamaro gakomeye haba kuri nyiri kubugira ndetse n'igihugu muri rusange bitewe n'ibyo mumaze kutuganirizaho twumvise hari inyungu ku gihugu no kuri wa muntu ufite ubwisungane mu kwivuza aha rero umuntu ashobora kwibaza atese kugira ngo abantu bagire amakuru kuri gahunda y'ubwisungane mu kwivuza mu bigenza mute kugira ngo wa muturage uri hariya azamenye ko iyo gahunda wenda yagezweho buri no kutubwira n'igihe itangirira yagomba aya mafaranga bikorwa bite mu bigenza bigenzamuthe urakoze cyane bityo navuga ko ari ikintu cy'ubukangurambaga ni ukuvuga ngo guhera muri bibiri na gatandatu gahunda ikijyaho wabonaga ko abaturage batagenda babyumva ku kigero gishimishije ariko tunyuze muri zino nzira birimo kugenda bitanga umusaruro aho dutanga ibiganiro mu muganda w'ukwezi aho dutanga ibiganiro muri senufu igihe twahuye n'abadamu cyangwa se urubyiruko tukanyuzamo ikiganiro tukabibutsa gahunda ya leta ya mituelle de sante aho dufasha umuturage kugira ngo ahabwe serivisi z'ubuvuzi bimworoheye ku giciro gitoya hari social media twifashisha imbuga nkoranyambaga imbuga nkoranyambaga zose yego izo ni inzira zose zifashishwa hari radiyo hari televiziyo hari amatsinda yihariye dushobora nko kuvuga ngo nimbe twagiye mu ahantu habaye amahugurwa runaka dushobora gusaba tugatanga icyo kiganiro cyangwa se hari n'igihe dukora ubukangurambaga inzu ku nzu tukagenda urugo rwo kurundi dutangamo ibiganiro twifashishije ba si ba mutwarasi bo ni abantu bo gushimirwa kuko baradufasha nibo bari hafi y'izi ngo nibo bari hafi y'iyi miryango nabo babasha kutunyurizamo ikiganiro kugira ngo buri munyarwanda wese yumve ko ari inshingano ze zo kwishyurira mituweri de sante umuryango wiwe kugira ngo ejo ejo bundi atazatungurwa n'uburwayi urakoze cyane wenda icyo ntarengiye kubaza ndakibaza nyuma y'iki ngiki tugiye gukurikizaho hari ubwo mutubwiye ubukangurambaga uko mugenda mubikora kugira ngo abantu bishyure ubwisungane mu kwivuza tujyane kureba ni gute abantu bishyura mu buryo bakoresha kugira ngo bishyure bwabwisungane mu kwivuza aha ngaha umuntu ashobora kuvuga ngo mwarimuha tubwiye ngo mu byiciro bitandukanye sinzi niba binyura muri bya byiciro n'ubundi ni umwanya mwiza wo kugira ngo tumenye uburyo noneho umuntu yishyuramo bwabwisungane mu kwivuza arakoze cyane uburyo ko kwishyura mituelle de sante bwarateguwe bimeze neza tworohereza umuturage ko ahantu hose ari abasha kuba yakwishyura anyuze ku irembo ni ukuvuga ngo anyuze ku irembo abasha kwishyura ikiguzi cye nimba ari ibihumbi bitatu nimba ari ibihumbi birindwi akishyurira umuryango wiwe iyo amaze kwishyurira umuryango wiwe ahita yemererwa guhita ahabwa serivisi ni ukuvuga ngo nimba yishyuriye uyu munsi mu kandi ka mwanya sisiteme iba yamaze gukora ahita agenda agatangira guhabwa serivisi niba afite n'umurwayi akamujyana kwa muganga akitabwaho hakoreshejwe mituweli ntacyo bitwaye ntabwo bikirindira cya gihe cya amezi atatu angahe ntabwo bitegereza icyo gihe cyose ni uwo munsi akimara kwishyura yego urakotsi cyane reka rero badufashe tubufate akaruhuko gato tugaruke dukomeza n'ikiganiro cy'ubuzima cyacu dukomeza kuganira kuri insanganyamatsiko y'ubwisungane Muquivos. akunzi ba radiyo mara rwanda rero reka dukomeze n'ikiganiro cy'ubuzima mbibutsa ko turi kumwe na viviane ni umukozi ku bitaro bya kibagabaga akaba ashinzwe ubuvuzi rusange ni nayo mpamvu yari ari kudufasha gusobanukirwa ni iyi gahunda y'ubwisungane mu kwivuza ifitiye akamaro buri muturage wese kuko udafite ubwisungane mu kwivuza ubwo ndagendera ku kamaro twamaze kubona ubwisungane mu kugira ubwisungane mu kwivuza akamaro bidufitiye bifitiye umuntu ndetse n'igihugu muri rusange ubwo rero ni ingenzi araza no kubitubwira wenda nyuma mu gusoza iki kiganiro tureba abantu bamwe na bamwe usanga bumva ko kwishyura ubwisungane mu kwivuza wenda batabyitaho reka twikomereze n'ikiganiro twarimo tureba uburyo bwo kwishyura ubwisungane mu kwivuza mwatubwiye ko umuntu ashobora kwishyurira ku irembo hanyuma wenda udafite uburyo bw'ikoranabuhanga ubwo sinzi niba yagana ikigo nderabuzima akishyurirayo ubwo nawe mwadufasha kugira ngo noneho tuze kureba dukomerezaho na bya byiciro biriho kuri ubu ngubu mwana mwigeze kubikomozaho Arakoze cyane twabonye ko inzira ihari yo kwishyura nuko umuturage wese buri munyarwanda wese akwiye kwishyurira ku irembo nta handi hantu ho kwishyurira ni ukuvuga ngo serivisi z'irembo ziri ahantu hatandukanye kandi henshi hashoboka aho umuturage wese ashobora kuba yabasha kugera kugira ngo iyo serivisi abashe kuyihabwa turakomeza turebera hamwe rero ibyiciro bishya ubu ngubu bihari nuko hari icyiciro cya mbere cy'abantu batishoboye mm. ni ngo ni umubare muto w'abantu batishoboye koko abo nibo bari muri mu maboko ya leta leta igomba kubareberera ni ukuvuga ngo abo bantu ntabwo bishyura hakaba n'abandi ikindi cyiciro tuvuga ngo ni icyiciro cy'abishoboye nacyo kirimo ibice bibiri igice cya mbere cy'abantu bishyura ibihumbi bitatu ni ukuvuga ngo ni abishoboye biciriritse hakaba n'abandi bishoboye koko aho bishyura ibihumbi birindwi ese viviane ahangaha wenda biraza kugira icyo bidufasha kuba nabaza iki kibazo ni ese ko hari ibyo byiciro by'abantu bishoboye n'abatishoboye mu by'ukuri biraborohera wenda nk'abantu baba bari muri iyo gahunda kugira ngo bazamenye ngo uyu nguyu arishoboye cyangwa ntiyishoboye yishoboye biri mu rugero ntabwo hazamo ko ushobora gufata wa muntu ukamushyira muri cya cyiciro cya navuga ngo cya kabiri cyo kuba uvuze ngo arishoboye byoroheje kandi wenda yagombaga kujya muri cya cyiciro cy'utishoboye kugira ngo nawe yishyurirwe na leta bigendera kujya arikoza cyane hari uburyo butandukanye bwo gusuzuma ayo marisa aba yaturutse mu mudugudu ni ukuvuga ngo kwibeshya ku muntu ko atishoboye cyangwa se akaba yishoboye akamushyira mu cyiciro cy'abatishoboye ntabwo byoroshye kuko ayo nama ariyo isaba yateguye kuva kuri uwo mudugudu asuzumanwa ubushishozi bivuga ngo kwibeshya kugomba kuba zero poroso bishatse kuvuga rero ngo umuntu uzajya ugenda muri kino cyiciro cy'abatishoboye ni umuntu ubikwiye kandi ni umubare mutoya ni abantu batishoboye koko ni abakecuru badafite kivurira ni imiryango idafite kivurira idafite ikintu yinjiza idafite tungo idafite uwo murima ni abantu koko babikwiye abari mu kindi cyiciro cyo kwishyura rero ni abagiye bafite ukuntu babayeho babasha kuba hari ikintu kinjira buri kwezi ni ukuvuga ngo umuntu udafite ikintu yinjiza buri kwezi akaba nta munsi y’urugo afite uwo muntu ntabwo yishoboye koko rero ayo marisite yarakozwe asuzumanwa ubushishozi aratangwa iyo lisite niyo igenderwaho bashyiraho iyo gahunda y'abo bantu batishoboye koko aho ngaho ahita humvikana akamaro cyangwa se icyo baba mudugudu ndetse na ba mutwarasibo uruhare bagira na ba bajyanama mu buzima ngirengwa na b'ubwenge babigiramo uruhare hanyuma kureba ngo kwishyura ibihumbi bitatu birindwi mu byiciro bitandukanye wa muntu ashobora ubu nkange ashobora kubona mfite ibihumbi bine ndi mu bishyura ibihumbi birindwi cyangwa se mfite ibihumbi bibiri ngomba kwishyura bitatu ese ubwo icyo gihe bigenda bite mu gihe wa muntu yaba afite amafaranga atuzuye kandi ashaka kwishyura ubwisungane mu kwivuza akenshi hari n'ujya kuyishyura asa naho yarwaje cyangwa yarwaye mu byitwaramo gute kuri wa muntu ufite amafaranga adakwiye arakoze cyane gahunda ya leta nk'uko twabitangiye ya mituelle de sante yaje igamije kugira ngo umunyarwanda ataremba umuntu nyarwanda ataburira ubuzima mu rugo kubera ikibazo cy'amafaranga rero habayeho gahunda y'uko bagomba koroherezwa hari igihe umuryango uba ufite abantu benshi igomba kwishyurira rero ikintu gihari ni uko barihanganirwa kugeza itariki mirongo itatu numwe itatu n'imwe ukwezi kwa cumi n'abiri aho igihe cyose yamaze kwishyura ubwisungane mu kwivuza bugera kuri mirongo irindwi na gatanu ku ijana y'agomba gutanga ahabwa serivisi nk'undi wese watanze amafaranga yuzuye ariko tukamushishikariza yuko guhera ku itariki imwe yo kwa mbere y'umwaka ukurikiyeho agomba kuvurwa kuko yamaze gutanga amafaranga ijana ku ijana rero nubwo gahunda ari ukugira ngo turwane yuko umuntu arembera mu rugo dukomeza no gukaza ikintu cyitwa kubashishikariza ubukangurambaga mm. hagatangwa mituweli n'umwaka wa mituweli utaratangira aho bajya mu matsinda matoya bagahanahana amafaranga kugira ngo kiriya gihe cy'umwaka wa mituweli ntikijya kugera bazabe hari ukuntu bagiye babika amafaranga rero ubukangurambaga burakorwa ku rwego kuva ku mudugudu kuzamuka kugira ngo umuturage wese abishyire muri gahunda yumve ko ari iby'akamaro ku muryango we ndetse no ku gihugu cye cyo kugira mituweli yego icyo ndakijyanisha n'ikindi noneho ndabyumva ubukangurambaga murabukoze hanyuma nawe muntu mumworohereje kugera nibura kuri mirongo itatu n'imwe z'ukwezi kwa cumi n'abiri yarabashije kubona cya kice cya kabiri cyangwa aya mafaranga ahangaha ho umuntu noneho uri aho ngaho akarwara atarishyuye ubwisungane mu kwivuza uyu we ajya ku bitaro bikagenda bido arakoze cyane nibyo koko umuntu duhuye n'umuntu utarigeze wishyura mituweli hari abantu koko ubukangurambaga budafataho ugira ngo abamwisiye akumva ko mituweli ntabwo ari akaba akabaho ngaho nta mituweli afite ejo bundi agahorana muto ikaberamukubise akaza ukuguru kwavunitse agomba guhabwa ubuvuzi ni ukuvuga ngo gahunda ihari ni uko tugomba kwita ku barwayi nuko tugomba kwita ku bantu bagize ibibazo ngabo tuzamuvura ari kurumva abasize mu gihombo ikigo abasize mu gihombo ibyo bitaro ni ukuvuga ngo nk'uko twavuze ko mituweri ari ugufatanyiriza hamwe ari agirirane aho ngaho barimo gukora nabi ni ukuvuga ngo ni hahandi uzasanga ibitaro bidafite imiti ihagije ni handi uzasanga ibitaro bidafite abakozi bahagije kubera yuko abakozi ni bake ubushobozi burimo kugenda butakara kuko wa muntu yavuyemo yanze kwishyira hamwe n'abandi bishatse kuvuga ngo gutanga mituweli ni inyungu kuri wowe uyitanze ni inyungu ku muryango wawe ni inyungu no ku gihugu ni inyungu no ku batuye u rwanda bose ariko twafatanyije hamwe uyu muntu rero tuzamuha serivisi tuzamuhereza ubwo buvuzi yifuza koko ariko azagenda ari ibihembo yewe azagenda ari ibihembo ibyo ari byo byose iyo amaze kurwara ahava anigishijwe ni ukuvuga ngo turamuvura ariko tukanamwigisha tuba tubonye ikaziyo nziza noneho ahuye n'ikibazo ntabasha kumva mbere yangaga kumva avuga ko atarwara atagira iyo mpanuka ariko icyo gihe tumuha ubuvuzi ariko tukanakomeza kumwigisha nta gahunda iriho yuko ashobora wenda kuzongera kuzishyura ya mafaranga mu gihe yakoresheje kwa muganga mukamuvura agahabwa serivisi ariko akazishyura ya mafaranga nubwo yamaze kwivuza noneho akaboneraho kuko ubwo babimuhaye isomo no kugira uruhare nawe mu gutanga ubwisungane mu kwivuza yego ugize neza nibyo koko hari igihe amaze gusobanurirwa impamvu mituweli ari ngombwa akabona ko ateza iki kigo igihombo hari igihe avuga ati ni mu nyemerewe ntahe ngirana amasezerano ko nzagenda mbishyura buhoro buhoro uwo muntu nawe tumuhaye amahirwe tumuhaye amahirwe akazagenda yishyura mu bushobozi bwiwe niyo byafata igihe ariko akazagenda twishyura buhoro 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 kugeza ideni rye arirangijemo ni ukubangu ubwo buryo nabwo turabukoresha ku birebana n'umuntu ushobora kuba wenda afite ubwisungane mu kwivuza hari hari igihe wasangaga umwana niba yarwaye bavuga ngo aragenda atange yivuze atange nimero y'irangamuntu bamuvure hanyuma undi ugasanga aravuze ngo yataye ibintu uza ubwisungane ikarita ye aha ho bigenda gute nacyo njya nk'ubudufashe gusobanukirwa gahunda ya mituweri de sante iteye neza ku rwego rw'akagari ni ukuvuga ngo uwo mwana yataye iyo karita icyiciro cye amazina ye yanditse nabi hari urwego rw'akagari rudufasha icyo kintu bakamukosorera muri sisiteme bigahita bikoreka agahita agenda agahabwa

nese abantu navuga ngo abaturage muri rusange ibafitiye akamaro turaza rero kugira umwanya wo kubakira mu kanya ariko mbere y'uko tubakira viviane ngo mbere y'uko dusoza wenda tunabakira kuri telefone kugira ngo tuze kugira inama duha abateze amatwi iki kiganiro ubwisungane mu kwivuza twabonye ko ari ingenzi kuri buri muntu wese ariko twabonye ko hari n'abantu bidafite icyo bibwiye ibingibi kugira ngo umuntu ajyane ubutumwa bumufasha muradufasha iki kugira ngo na wa muntu uteze amatwi radiyo mara y'u rwanda yumve ko ari ingenzi kuri we ku muryango we no ku gihugu muri rusange murakoze cyane nibyo koko metero do ni ingenzi kuri buri muntu kuri buri muntu ku muryango we ku gihugu kubera yuko twabonye ko mituwele de sante ntibihagirirane ni uburyo abantu bishyira hamwe bakishyura amafaranga ku giciro gitoya hanyuma ikigo cya rssb kikabishyurira mirongo icyenda ku ijana umuturage akishyura icumi ku ijana ya serivisi aba yahawe kwa muganga ubwo rero ni uburyo bwiza buri muntu yaka kumva ako kamaro mituwele ije gukemura kuko twabonye neza hejuru ko ni ukugira ngo umuntu atarembera mu rugo ni ukugira ngo wa mudamu utwite atagira ipfunwe ryo kuza kubyarira kwa muganga kuko mbere babyariraga mu rugo kuko yaravuga ati n'ubu ndagenda se nta mafaranga yo kwishyura afite ariko ubu ngubu kuko yishyura make nta pfunwe bimutera araza akaza kubyarira kwa muganga ntabwo abyarira mu rugo kuko hato na hato bahatakariza ubuzima rero buri munyarwanda yakagombye kumva akamaro ka mituweli ni uburyo bwiza leta y'u rwanda yadushyiriyeho kugira ngo wa muntu wese udafite iyorama udafite memayi udafite medipura nawe abashe guhabwa serivisi z'ubuvuzi kubera yuko tuzi neza ko serivisi z'ubuvuzi ni serivisi ihenze rero leta y'u rwanda yarabuze ngo munyarwanda utazarembera mu rugo ujye wishyura icumi ku ijana mirongo icyenda ku ijana tuzayishyura iyo rero ni gahunda nziza buri muntu yakagombye kuyumva buri muntu wese yakagombye kubishishikarizamo umuturanyi we kugira ngo yumve ako kamaro urakoze cyane hanyuma abaturage bari hirya no hino hari ubundi buryo bashobora gukoresha wenda kugira ngo ejo atazavuga ngo mbonye igihumbi cyangwa se mbonye ibihumbi bibiri wenda kwishyura ubwisungane mu kwivuza biri mu gihe runaka ku buryo yazagira muri cya gihe ya mafaranga afite yose yaragiye agira ukuntu abigenza hari uburyo bashobora kunyuramo kugira ngo atazabura aya mafaranga ashobora kuba yakwishyura make make ko agenda ayabona kondso niuko mirongo irindwi natanu kwijana yagezho kugirao atangire guhabwa serivisi igihe cyose mm -hmm. mm -hmm. ariko ashobora kuko abasha kwishyura ayo atarayagezho ntao twamuhaseriviikonkoaaangaasha gutyo ni nisstem igenda ibigaragaza cyangwa mm -hmm. e, se baki mu bimina ibigaragazayoamaze kugramocyanae bkiyeeanya bibafasha mm -hmm. aho bagenda batanga buri kwezi amafaranga runaka noneho umwaka wa mituweri wagera bagahita batanga ya mafaranga kuri buri muryango hanyuma ku birebana n'urubyiruko wenda urubyiruko nabo tuzi ko ari abantu bambabaye neza kuvuga ngo badakunze kwitabira wenda bavuga ati reka nzaba nyitangayo nda nindwara cyanagize gutya hari ubutumwa wabaha kugira ngo nabo bumve agaciro k'ubwisungane mu kwivuza hari uburyo bashobora kwishyira hamwe nabo ku buryo bagera kuri ya gahunda y'ubwisungane mu kwivuza bitabagoye cyane ko bamwe bagitegereje kubona akazi cyangwa n'ibiraka runaka arakoze cyane nibyo koko urubyiruko narwo rurarebwa n'ino gahunda ni ukuvuga ngo igihe cyose amaze gukura amaze kwigira ijuru na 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 mm -hmm. nawe abagomba gutekereza nk'umuntu mukuru kuko nawe azarwara nawe azakenera yo serivisi y'ubuvuzi bishatse kuvuga ngo nawe akagombye gutangira gutekereza ese umwaka wa mituerin utangira amafaranga hehe agatangira kwiteganyiriza bukebuke ku buryo umwaka wa mituweri uzatangira yamaze kuyabona cyangwa se yamaze kubona ayo make ashoboka yamwemerera kuba yahabwa serivisi ariko nawe iyo gahunda ya mituweri dosante nawe iramureba kimwe n'umunyarwanda wese hanyuma rero vijyane karama ngo tugane ku musozo w'ikiganiro cyacu hanyuma kandi mbibutsa ko iki kiganiro n'ubundi uze ugasanga cyagucitse turi ku musozo bashobora kugikurikira ku mbuga nkoranyambaga za radiyo mara rwanda harimo youtube channel ya radiyo mara rwanda aho ngaho biba ikiganiro bagisangaho nyuma viviane twanzura navuga nti akoze cyane ndabashimiye kuba mwabanye natwe muri iki kiganiro niba nta kindi mwarenzaho kugira ngo dusoze ikiganiro yego ntabwo nabura icyo mvuga ndashimira uno mwanya radiyo mariba yatekereje gusakaza ubutumwa bwiza nk'ubungubu bwa mituweri do sante aho birebwa na buri munyarwanda wese mu kumva ko bikwiye ko iki kiganiro cyaca kuri radiyo yanyu rero ni iby'igiciro ni byiza ku munyarwanda shishikariza buri muntu wese kubiha agaciro n'utarabyumva kumufasha kubyumva kuko ntabwo twese twumvira umunsi umwe ntitwumvire ukwezi kumwe kumva no gushyira mu bikorwa ni ibintu bifata inzira ndende ariko hamwe no gufatikanyiriza hamwe bizagenda neza murakoze cyane radiyo mariya murakoze cyane ni umutetsi viviane akaba ashinzwe ubuvuzi rusange ku bitaro bya kibagabaga uyu munsi rero akaba yadufashije kuganira kuri gahunda y'ubwisungane mu kwivuza ifitiye akamaro umuturage igihugu ndetse n'abakomoka kuri uwo muturage bose muri rusange mwumvise akamaro ko kugira ubwisungane mu kwivuza kandi viviane yadushishikarije ko byaba byiza tugiye twishyurira igihe iyi gahunda kikagenda neza kuko namwe mwagiye mubyumva hari ubuhamya bwinshi bw'abakoresheje ubwisungane mu kwivuza bikabagirira akamaro kuruta uko wakwigira ntibindeba ngo ni uko utazi igihe uzarwarira indwara iratungurana ntabwo iteguza ni byiza rero ko dusigasira ubuzima bwacu twishyura ubwisungane mu kwivuza kandi tukabwishyurira ku gihe amahoro y'imana kuri mwese genera esiti na mugabe naho aho ubutaha urifuza kumenya uko indwara zitandukanye zandura n'uko wazirinda ushaka kumva inama z'inzobere mu byo kwita ku buzima bwawe kurikira ikiganiro cy'ubuzima kuri radiyo mariya rwanda